Kubona muri ino minsi amafaranga yarabuze, ubuse tuzabigenza turi kugira igitekerezo, ariko aya ntabyo igitekerezo cyose gifite. Gucukura nyine imisarani, imisarane wacukure. Aya ntabyo imisarane, mwana, ahubwo Ahubwo twihekeze, dushaka kubona nyine akazi vuba aha ngaha. Tekereza hano dushobora kubona amafaranga. Hasi itangazo ngo twegere aho batuye. Hano oya, kamusomere, ndabizi we ntabwo wize, kamusomere. Hano turashaka abarimu bigisha umwana Ikinyarwanda n'icyongereza. Harya baburetse ubundi wagarukiye mu wa kangahe? Oya, mperuka kwiga ubw'intambara, umva nyine za ntambara za Oya, ndabizi we ntabwo warenze mu wa kane. Rero bro, aka kanyarwanda ko nagakubita cyangwa kongereza, ariko baramubaza. Oya bro, nanjye mu Bwongereza ndabizi. Reka mbanze gutema. Oya, depression. Oya, utwo tundi tumenyereye uri gutuvuga. Reka, ndabizi njyewe nagarukiye mu wa gatatu. Ibyo byose uyu mwana, oya, uyu mwana ni primaire, ndabizi umwana hano ndamuzi. Reka yiga mu wa gatatu. Wari umuzi, uramuzi akiga, noneho ukaza. Reka mwereke akazi twakabonye. We, muri kugendwa n'iki? Iyo Murashaka ukora iki? dufite ibitabo, nta kintu utawibwira. Ahubwo se Wagenda hano wakucyapa. Uyu we ninde uza tubaza ngo turagenzwa n'iki hano? Urumva mufite ibintu. Twebwe twatangaza. Abantu nibaza bari biriwe badutesha umutwe. Eh boss, uri abashaka akazi. Abo bantu bareke baze twumve akazi bashaka. Bani mwinjire. Oya, mureke tu. Muri ibikozi by'ibizamu, muri bicunga ku igeti. Wagusubiza inyuma akagusohora. Mwarimu. Ni muri abarimu? Byaruse bose, iriya tangazo se niryo twagendeyeho bro? Eh, narishije. Njyewe ni umwarimu w'icyongereza. Morning ntabwo I'm fine, thank you. Yeah, thank you. Nyamara mwe murakabuze, wese wigisha ikinyamara. Eh, ha, nyine bosi, twebwe igifaransa tukigisha n'ikinyarwanda byose, ubundi twe repasse on tableau ikinyarwanda nyine. Yes. Reka rero mve n'umwana mumwigishe izo ndimi, nizo zimucanga cyane cyane iyo arimo ariga. Adamura umwana wanjye. Tube twicaye. Yewe, mwicare, dore ndi rwose ibyicaro ngibi, mwicare. Mwana wa, rero aba bantu nibo bazajya bakwigisha aya masomo yose ajya akunanira abantu basize mwicaye icyongereza. Uyu ni mwana tujya kujya twigisha rwose. Dore aratsindwa rwose, mujye mumumfashiriza turebe niba ibintu by'amasomo byose yajya bitsinda. Iri ni ryo debe. Oya, Dore tutajya kumukira umwana. oya, ntabwo ari debe bose, ntabwo ari debe. Amenye ko nzajya mbahemba. Oya, boss, tuza, Nashakaga tuza kuvuga. rwose boss, tuza kuko rwose utuje ino shuri yakuzayigisha. Aho utangiye kure, ntabwo ari rorije kuko buriya Nyamara kubona wowe. Ahubwo bose tuvuge ku kijyanye n'amafaranga. Bijyanye n'amafaranga, kwezi ubu nzajya mbishyura ajya angahe? Ku kwezi 100,000. Ariko muri ino minsi urabanza uduha avansi, andi uzayaduha igihembwe kirangiye. Numvaga ko mukoze neza cyane kandi Azafata ari tuzamwishyura. Azafata. Ni make. Eh, boss, ye baba boss. make. Erega se urabona ko nanjye ndi umukire? Tuba tugusuzuguye rwose. Ubwo ubona nyine burya ibirungo ibyo mu rugo nkajya mbaha 100,000 ku kwezi, ndanabaha n'avansi rwose, ariko umwana wanjye ajye mu kigo cya privé ahita abitsinda. Cyane. Dore ko noneho n'amapeti urabona ko yize cyane, hari akantu kakiyongeraho. Akantu kakiyongera, ni n'umuhanga, ahubwo nuko bijya bimucanga. Ni umuhanga, tukaba tuje kumwigisha. Byongereho nuko bijya bimutsinda ibintu byiza. Erega nanjye ndashaka kuzabanza nakura ngite umwarimu namwe nuko muza kwigisha nambaye neza n'agakaruvati. Rwose turabibona se. N'ibitabo. Ibitabo byo turabikenera. Ahubwo nyine nta kibazo, manze nicare ubu ngubu tubanze turebe niba umwana Oya, yakwiga. oya, reka tuhita tunatangira. Twe turaza. Genda uzane amakayi. Amakayi n'agatebe uba wicayeho. Mufite telefone se, amafaranga azajya ajya amasukiraho, nta kibazo. Dore ubu ngubu bibaye sangahe? Ni ma saa saba gutyo, nta n'imwe mumwigishe kugira ngo mu ma saa Turarangiza cyenda. saa 11, saa Saa kumi 11 nta n'imwe. kibazo nabyo byose tuzatera saa 11 nirangiza bavanze baze musubirane mujye. Umwarimu wambaye ibipapa. Kize kandi. Ntabwo uzi ko abantu iyo bafashijwe n'ubwenge bagera aho ngaho ibintu ntibabyite. Gusa jya urabona nambaye ute kandi ndi mubi. Gusa urabona ibipapa nyine bikuki. Oya nabwo yaracyari umwana wimurenganya wimurenganya. Erega izi nkweto ntabwo babigisha ku kindi kigo, iyo bagiye kwigisha ku kigo ntabwo bambaye inkweto zifunze. Ntabwo bambaye Iyi ni koci. Iyi ni kuru, iyi ni kuru. Mu gifaransa bakita okay. Aye mi tèmi bá mi. Umwana wanjye perezida kuriya yanditse nongeraho 6000. Buri muntu 6000. Umwana wanjye wowe ikintu urakora urabatega amatwi ukabanza ukabumva kuko ni abarimu bawe. Dore ko bose urebye ari ibintu abana bakunda gukora rero. Ukabona umwana nyine atangiye kukumenyera cyane azanyemo agasuzuguro ibyo bintu. Aho rwose boss kumukishamo nk'utuntu tw'udushyi biba byemewe kugira ngo mve isomo neza se. Ibyo ngibyo biba byemewe cyane ariko utavuniye umwana cyangwa ni umwana ni udushyi twonyine ntabwo umuvunyi. Naho rero jewe urabona mfite akazi kenshi cyane ngiye gukora. Igire mu kazi tugiye gusigara turi mu naho umwana wanjye byabo ngabo bakwigishe turebe ko wazabitsinda. Nisange hano ngaha rwose n'iwanjye uri kuhabona neza cyane rwose wa mugabo uri umukire uri intwaro ubundi. Ubwo ninsanga umunyeshuri wanjye yatsinze ndongeraho nanjye kuriya n'abandi bana. Twebwe ubundi nitwe barimu ba mbere. Twebwe umwana wese zimukanya mukanya ngiye kuzana igihe urasanga nawe kuri rusange. Nari nabibonye ko mwayizerwa buriya kuriya. Noneho mu cyongereza. Mu Gifaransa, mu Kinyarwanda, mu mibare twaramwita. Narabibonye ajya kwiga hari utuntu tw'utwongereza yagendaga ambwira gutyo gato na gato nkabona uyu munyeshuri rwose mwigishije. Twebwe ubundi tuba dufite inararigishije. Turigisha ntibige. Twe barimu ba mbere rwose. Rero dore ariko boss ariko buriya se ahubwo se kubona batinze aho ntiwamutegera akamoto se? Ntabwo nakamutegera. Cyane reka baze mpamagare ku ishuri numve ibyo ari byo. Aya umuretse ibyo byose agiye kuza ariko ndabona aje kuri portail ariko. Oh shit! Oh shit! Bose nakunze utigeze tugira ariko yatsinze ahubwo turabizi. Si wowe bamwigisha ibi bintu. Jesus! Ariko uyu mwana rero ikibazo kuko bose urebye reba ibi bikopi urabona nawe rwose mwese reka mbabaze. Bwa mbere muza kwigisha urabona umwana wanjye abona amanota 20 kuri 50 none mwebwe mukaba mwaje mukamwigisha none nanayishyuye n'amafaranga yanjye ukamwigisha akabona 6. Ni idebe bundi muri make none se tureba nibyo ni shoriji ni iki amafaranga nawe amafaranga watwaye uri kwigishiriza yari ayo kumukura kuri joriji tukamujyana kuri baneti baneti se joriji baneti ni joriji ahubwo bose amafaranga ahubwo twishyuye vuba dutahe. Urayansubije mwese mwicarane. We zamu. Wiruka kubaga umuntu. Yahise imyingi yose n'igipangu uze mwereka akantu hano mufashe. Sawa boss. Tubange abasinzi. Narakubwiye. Walaikum warahmatullahi wabarakatuh.